kugeza kuri aba pasteri ngo babakoze b'Imana. Shaka uzi ko umukoresha ikigana afite mitsingi ha. Ngo hari nabanwa nguvuwe wiyibutsa. No no hari kirimo kubwira ngo urabona no maza. Ano maza. Urabona energy. Urabona energy urabona maza. Bafata gacupa ka energy bagashyiramo. Nyaga bashyiramo. Kagira ngo aranywe energy. Akaba yarapanutse. Mukanya akajya akubona ari kurira. Reba gato. Urabona arasa amazi. Amazi pe. Sinyanywe inzoga pe. Aya mazi akaba ari konyaji. Nta konyaji. Akaba ari ikigana kaje. Ni amazi. Wayinywa gutyo. Uzamure neza tagira gutyo. Agata gugu acugumye umwuka y'amazi se. Arashaka kubyo konyaga imanuka yirukanye ngo bashe kongera kuvuga. Aroni cyaje arigara mugati rero. Urimo urazubeshya abantu. Uwo mukristo ngusengera abantu. YouTube cyanuzamo urimo gutera sterakare bugize. Bahise bamuterenda kuri kamera. Pastor Corode ku buteka mutwe. Ezekiel reka ubuteka mutwe babiri yukura bajyane reka ubuteka mutwe ari iki nawe yego dukomeze ni benshi ni benshi yego abagabo b'imitwe mu idini niyo mpamvu umukuru w'igihugu yavuze ati nawe ufite uruhara dukomereze uruhara iyi ni brand ni uruhara rwa data na mama ruranararagira n'urwo ruracyari na rushyashya uzi ko numvise umupasiteri abwira undi ngo aragakomba ngo mu kibuno cya nyina rumva ngo ari ibintu ngo byafashemo ariko pasiteri bise birashoboka ngo ni umufana ngo nzakwike ngo uryo uryanye ngo uryo urimeye ari umupasiteri no ku kigano cyanjye biriho no ku macano agiye atandukanye biriho ari pasiteri ubwira undi Yes, reka nongere mbasubize bifuza gukomeza kubwa neza mu murimo dukurikiranye muri benshi tubabwira ngo turakunda cyane kandi dukundana ku mantere mutugezaho aho mbonye kujya nsuza abantu bari mu Rwanda tukaho dukorera nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda nsuza abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda Uganda Tanzania Kenya ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tubagiye n'abantu bari muri diaspora tubabwira ngo turakunda kandi turabazirikana cyane cyane nagarukanye na Isiaka manager assalamu alaikum manager w'imihanda y'i Kigali nizere ko mumeze neza cyane ndi umugabo udakina n'abana ukina na ba nyina usura abatandukanye mu bice bigiye bitandukanye usibanganya namanze gusiba bafata ku mavuta nsibana na Buriyane na Jihadi usigiriza ibyasenye utanga isanamitima ku bankurikiye ngo uramamageye Kigali News 250 ndi kubona Muhire Jason the promoter tujye kuzatuza tuba banyoko ndabona abantu batanga ibihumbi ijana ni kubwa abafana banjye b'umwihariko by the way abantu bari muri Amerika Canada Saudi Arabia muri Oman mwese turabakunda turabemera mwese muzamuri imirimo na za Mozambique ndetse n'abandi bo kwa Trump babandi babandi kwa Trump abandi barashugutwe kwa muri US muri USA United States of America n'abantu n'abantu ba Dubai suze n'abantu biwacu hano hirya hano kwa Nyiranuma mutari nyota hose tari nyota na biryogo mirongo ine mumena no kurya nyuma yovuwe nawe n'umuyovu ako ngiye ndumuyovu mu mutwe no mu bitekerezo ariko mu bugingo no mu maraso ndi nyamukandagira mu kibuga kikesa imitu ndumuyovu mbonye mwisa mishundura ziranyeganyega aperi dukunda ubaye ubukombe ngo twari ibikombe gahore ku isonga urani jabo nanjye ngira ijambo imbere y'andi makipe natwe abafana bawe tuguteye ingabo mu bitugu yego komera komera yego ashe ni kugipfunza na winira cyarodo kuri ka gahera kono ibaze ko nanubu kiyifite cyayifite abandi bashaka kuyikubisha urwembe nago yavaho ahubwo yongeye yivyo
niko kubona nasiba urumva ibiri mu mutwanye mu bitekerezo byanjye bizaba nkabisiba nkuko nasibye abarafite ubwenge bucurame tugiye guha abandi bantu rero banyina uyu munsi twaje gutekereza ku kintu kitwa ngo baba pasa mu Rwanda nabo bigize ndakureka turavuga ati abagabo nabo tugomba kugira ngo nabo tubaganireho ibyo badakora bitari byiza tubihindure tubasibe uwo twabanje kwicara twa twicaje kamuga ati rambura amaguru dukubita amavi rambura I mean digri kucyango ni none aha muza ni modoka zanyu n'abagore banyu n'amatelefone yanyu n'amasafari yanyu n'ibito mubiza ni muture ubu asigaye gutanga ibiganiro mu gushaka imfashanyo cyakomana kandi yari yarigize wa muri babagabo b'imitwe agendera mu modoka danje barazifunze ameze nka wa muvandimwe nawe yansesenguye ha mama nanyereka nkwenyuko nubwo umugabo mbwa aseka imbohe urabitwa nawe rwema muri veta ndetse rwema plaque ese yari iriho izina rye yari yanditse rwema plaque reka agenda arya utwa abantu iriya modoka yariho plaque izina rye ntabyo wari uzi se ntabyo narinze nkuko uzi ya modoka yayindi ni poshi kaya ni suma hita ya ndi uwa mjama ala hita wana umuri yogo yitukwa poro yara nitse aporo ramuzi ni waza imodo kabu gambe mruwa nani ya nitse za nariki tumusu zari hosi naruku ya mrawati shaku mafara angava daspora wa ama ya bandi banyi zengu mbabichi akuse uu ni jari mwaja mbari kwa nagunda abiyo bona mwaja mbari kwa mruwa nangawa nabafite mpaki za nitse ingo mga mazina ya razi sorira mruwa nabundi buninga wanga umu wa kitembele chigaruzi kangumbwire nge muntu nabonye wa mbere plaque yerewe zina ri ni Apollo Apollo ko hari mu mwaka na Bazili yari ifite na Rwema ririho ako Rwema ngira ngo yashyiragaho akarya ifoto gusa gata ikora okay ubwo ngara yabonye gute hano hanze hari abagabo bafite ibitekerezo mpamvu bya danje ariko hari ibyo birukanga ugashize kuvuze ugacuje kagakubitisha karangi akajya komikaho oya none se hano hirya mu bigego niba hari utokora ushyiraho ukamadikaho rwose kaba ati kandi ifoto na foto turacyabaye mukanya nugere nyivaneho nugere nyivaneho ubaga kanya si umupa nijya ngo numusesenguzi nawe yego noneho tujye kuri baba ku mana Umvise insengero 48 bafunze burundu nabonye nejo bundi basohoye ngo izindi ngo zijye kujya zikora izikora ziremewe ariko hari izindi zari z'abarangi yego sha ukaba gusenga abateka mutwe bakagutekaho mutwe bakagutekaho mutwe ukaba mu rusengero abenshi bavuye urumva gutwigira kuri YouTube barabateka tumwe no dushinga idini tubibireyo ibintu byo kubasenya bakorakora mu mabere impano y'impano mpano y'ipfuse mpano we niba ngo mpano y'impano y'amata ngo harya ubundi biba bintu bikora gute nge nabonye ibintu akora mbona ni ngo ni maji se hase maji boni maji niki none se maji ko wari wigeze ubu munsi gute ntago ni wigeze kwa Karerosi wapi umuntu afata no mazi gutya kamana nkuho urugera samas yego asamas na amazi Anga hano ku Rwanda hanga. Eh. Akahatobora. Eh. Ahanga. Eh. Akahafata gutya. Eh. Umufuniko akavana. Eh. Kabati mazi meneka. Akameneka ari kujo hano. Eh. Akamanda kari kagahumeka. Mazi agara agafata kuri amwe amazi agahagara. Ndateze ngo amazi meneka. Asibira. Akongera. Ira anima cyangwa ugafata bike urabona bike umuntu dukwitura afata bike bati ngiye gusongesha bike gutya Iyo ikubita gutya urumva niki mboni zawe zigere zibona ibindi biri kabona bike imiri hino ukabona yigonda yigondoye barabateka mutwe rero urumva ngamana y'Imana afatwa kare yose acyabaho eh uwo muntu witwa kare yose acyabaho agakiri ari ko yasize ni nkuko wakumva umusaza gisimba witabye Imana cyo mahoro bacyo ngo kwa gisimba Imana muri ruko ridashira yeah, baryame mu mahoro naze tuzasangaye nize ko mwadufatiye ibibanza byiza byo mu ijuru Wajumishije yego ico bita majire aho ubutubuzi bwa maji umuntu akakwerekana kimwe cyose ariko nanone mu nsengero kameramani wo mu nsengero baba ni bakura ngamasage ngamadama na muvuye amagataka vuti nduru agatitira baza nabantu bagira ngo muri vera kati wo mfite imyuka mingwe na hano kandi babe panze bakaba muno byo mu bantu ati tesakaramana akamukura agatitira gatari ari wa muntu wabo ngo bajya kumujyana n'umugongo ngo abanze rero bamuha amazi ariho kangaje mushyiremo ubwo ngo ubwo wonjije wamubona gutya eh pastor amusengeye
pase wansenye kuna murugi wa uzibazo biba mu ngo z'ikije uzibazo byizinda zatu zatunuri uzibazo by'ubukene n'ubutini yakudabiriwe wajya kwa pase ati ndagusengera kiswe mu izina rya Yesu muri Islam ni byiza nago bihaba biriye papi ubaranyeretse ngo nufite ibyishimo musaza wacu muze bacu yatubwiye ati umuntu agwanuye ishuti n'abavandimwe bawe bakuvuye bose bakuvaho inyatsi yarakogajije yarakuye Mugikoze cyose ngo gice mu myanya yawe y'inoki. Mugane muganga gakora mutabaza. Umusaza ejo bundi aravuze ati urumva ngo umuntu araje ngo yeretswe urumva ngo gucya na gutya mbere yuko yerekwa yabanjije bakwiyereka ku. Ugasanga umuntu n'ikinyusi. Buri burisi mu disi zina ribi. Eh ryo bamwise. Ako yitwe itaye wacu. Burya kinyusi ni rwa rukwete urumva iki ngiki cyavukiye na cyasa. Inkweto y'ikinyusi. Inkweto y'ikinyusi andi yasana. Urumva umuntu akaragwa ngo yaguhanuriye. Ni abanze yihanuri ntacyo afite. Iyo wasanga baburaye basanganye n'inzara mu kwati nsohokera mu nzu. Ngo ndavuze guzaza nonaha. Guzaza ni nka guzaza n'amaraso ibiro bibiri. Ibiro bibiri by'amaraso. Ibaze we. Urumva kwati ndabikura hehe. Ibiro bibiri by'amaraso. Ntabwo ari byamwe bya nyabugogo byo mu nka. Ze ni nka nini ishya. Muri koko vi. Sengere mu izina rya Yesu. Ndagusengera ibaza ibiro bibiri by'amaraso kwari n'umutubaho ariko muri Tanzania urumva bisiga umuntu yagukora kumva amashanyarazi agukubise ugahita ujya muri kobaye y'iminota nk'itanu ukavamo eka kugira ngo agire gute ayemeza abantu abone abayoboke ntabwo rero ngo bampano y'imana abandi babateka mutwe birirwa barya udufaranga tw'abandi urumva nubwo atari bose arimo babikora n'abatabikora urumva yego nk'ubumano y'imana koko ni na direde ntago yazi ajya abona umwanya no kubura amafaranga yo kuretusha direde nk'izo za kandi ari icumi ari gitanu ari gitatu ibasa badushije akaza nabonye afashe na zuwa yezi ngo ajye kumuha umutungo haba araje ngo dore imbogo ngo rero ntarabivuze ngo bo ni bitamu nabonye na wa munyamakuru nawe avuga ngo mpano y'imana yaramutambye atambye icyo gatamba bene babo karya kana kata kana fura kaza kana kuko ni igitutsi cya dore imbogo urya nukuri umva ngo aramutaye utamadura imbogo imana yaramuhamagase mwamu muzajya mubica imana irimo abandi ariko kumusenuruka azabaho urubanza ibyo byose bizaza zaba bimeze bite kuri uwo murwa ibyo si byose bizahinduka abahanzi twabuze wa muhanzi wavuze ngo ishyamba si ryeru namba kiremwa muntu cyahindutse inyama urabizi ishyamba si ryeru namba bamwita nuza bamwita yangi juniya yangi juniya yeee niko bamwitaga yangi juniya waje baramwicariye se yajyana agasidi y'amafaranga afite mano barazitse ariko marara umupeto wajya guruma kuri kisi efemu mani babaye nari nyiri umuryango wa danje wari ukiri nari nyiri umuryango wa danje burya ahantu aba basirimu amatara y'imodoka na torovizeri muzitwara ntabwo nabagamo ahubwo ninjye batunga gusa bati cyane n'igisambo mu gifate mu kijyane kwa kabuga mu gifate cyane n'igisambo wabyumvise ariko hari umwana akora kwa rikiriki yaravuyemo nyuma rikiriki ava hari amuryango urumva hazamo abaporodusa bagera muri batanu yabeze wa mwana rero wahaye viyuzi ibihumbi magana angahe yarajyaga kuri ya televiziyo ikora kimihurura ya yindi agatanga umuceri mu kiganiro cyitwa agaserebuzi magazine bakibuka yo kuri furashi yakoraga ari umushuti wawe uramwibuka ufite cyane urumva byagenze neza uriya mwana ukora kwa kemari bamwita nde porodusora wa muhanzi inde abantu b'umuhanzi ukora muri studio kwa kerema ni kwa kremara kwa kerema kerema wuhe umwana waririmbanye indirimbo nanuza nandi nanuza na marina ninde isoke nabaye mu bebe sinabona icyadutanya eri joni petiri joni urahamaga agasidi wabati bizana icumi wa cyane ngo ujyane kuri kisefe mwita nk'atangata rya capati n'ibishyimbo n'icyayi ubwo ni joni yagufondeye ubuzima ifite idage ntotorora reba uyu nguyu ahantu kisefe mikore ntabwo arahaza aho bati siyakazi n'abanyamakuru ni umusitari wakanjyaniye
icumi ngahita mvuga ati Fatuma ibirayi birabonetse n'amande ga twageze aha ngaha twarabivunitse akubaze Fatuma n'ubwo buzima we usu twaravunye niyo mpamvu mudatana izina ziratarukariza aho kawa bizikomeye chapati muraziziranyeho turazizi haso turazizi impamvu rero mvuga ukirumva nuko ari abana benshi urumva niba nka pastor code ajya mpamagara kambishye nkamukoresha ikiganiro nuri yavuze ngo yagiye ahantu mu butaya afatiwe araryikorewe uri ufite iminwa y'imituku bahano ku ruyenzi urumva ejo ndakore ikiganiro kwa mushiki wacu bari abose mara bano bana bata kandi umuntu nemera ni mutabazi ariko dukumbuye man super manager Asi mamara jara jawanye ko yinzana yago. Eh bazaza. Yes barako. Yes. Umbazabazana. Yes azabazana. Nabari kure bose yes azabazana. Zigine cyo kuzura mwana bitabago fite ubwenge. Bundi bise amashuri ngasho akano. Nago mu mwana akana kakana aparika kana kitirana. Hari akana kari kazo ubwenge. Urumva? Gahura gatuje gakora ibyago ngo uzi ko wagera ngo yago. Yabaye umusirikare. Uzi siyasa mu Kinyarwanda siyasa mbere ubwenge imbere ariko isi hari akantu nibagiye kukubwira uzi uko hano hari promosiyo hano muri no sauna nanjye mfite umuganga to mutabaze utanga ibihumbi 10 byonyine mu gihe kingana n'ukwezi kose ukaba bagukorera ikitwa ngo ni sauna na steam ariko tuba tuvugisha ukuri hari abadukurike bari iyo ngiyo za nyamasheke za Karongi batazi steam ngo ni iki ariko yakaje mu mujyi wa Kigali kamwerekana ko arasona na message hano hantu hameze ne turi muri etage by the way none hasi none haba icyayi haba none abakobwa agukura amashanyarazi akazi gusa sinjya muri sabuna sinjya njyamo reka mbaze nimero ya telefone yabo bazabahamaga ibahe ko njye sinjanya 94 26 90 46 promosiyo ni 10 mubanguke nyibivuga bazanye imana nanyanya muri sabona wewe nuhagira uzahita uhamagara ati muhire Jason niwe wabivuze magaze kafenya kabanda kugeze kafenya kabanda uzahagarika uhamagara kuri nimero ya 94 46 ukugira n'umuntu ubona etage ndende hari etage ndende bazanye imana najya muri sabona ni iyi nuko sauna Na muntu urumva urwese nazitemeye kwagira. Niyo mpamvu ufite uburwayi. Shawara rwaye. Ufite uburwayi budaje. Uzi mpamvu se mvita uburwayi bwo kutaye muri sauna? Hago sauna ni nyanga kujyamo. Najye hari cyo rwibaje kubabwira yuko umuntu urwayi ashima. Asima sha. Ajya muri sauna. Eh, ntago ari byo. Umuntu usanzwe njya by the way. Ariko uzikora ari umuntu n'inge utaje muri sauna na massage. Ariko njye sauna. Iyo njyamo massage no kwambara ikabutura ukamasa ibirenge ukamasa amatako ukagarukira hakomanjiranye na ba jihad ukagira na gutya n'iyi mikano n'ibiki byose ariko jihad ashaguramo n'umutinganya mugenzi we agahita muhanya ariko ibyo ngibyo ntabwo bihaba ariko arahandi bibi hano ho harasirimutse hano naha ni mu basirimu aho harasirimutse cyane hano naha n'umwana w'imyaka 18 wa hitwa muri Urban Breeze ni Munyakabanda I Nyamirambo uhageze uzamagariye kuri nimero navuze haruguru mu kiganiro bazakwakirana kuva nyabugo kuhagera urumva kuri moto n'amafaranga 500 ntago ya nuyare ku modoka twegerana ni bicere 200 250 kugeza icyapo ndangikira icyapo se singiki hano bose wahano nange zamakase yego Ubona kuri aba pasteli ngo babakozi b'Imana. Shaka uzi ko umukoresha ikiganiro afite mitsingi ha. Ngo hari n'abanwa nguvu we winyibutsa. Ariko noneho hari ikintu bakubwira ngo urabona no mazi. Winyibutsa. Ano mazi. Urabona energy. Urabona energy urabona mazi. Bafata agacupa ka energy bagashyiramo. Kanyaga bashyiramo. Kagira ngo aranywa energy. Akaba yarapanutse. Mukanya akajya akubona ari kurira. Reba gato. Yabona arasa amazi. Ni amazi pe. Sinyanywa inzoga pe. Aya mazi akaba ari konyaji. Nta konyaji ngo amagura. Ayo ni amazi. Wayinywa gutya. Uzaba muri ino zeta agira gutya. Agahita acukumbira umwuka aya mazi se arashaka uburyo konyaga imanuka yiruka ngo abashe kongera kuvuga hari uwo nicaje arigana avuga ati rero urimo urazi ubeshya abantu uwo mukristo ngo usengera abantu yutube icyanuzamo urimo gutera sitarakare bahise bamuterenda kuri kamera niyo mpamvu njya mbona indangamapasiteri Namuhanga mu kiganiro agafata inaje agashyiramo icyuma cyagafata kaho ukabona ariko yuzura umwuka ariko Imana mukinisha muzi yariyo ariko hari umuhanzi wari ngo dukunde twivuze iminwa yatwe ikeneye inkingo hari abanyamakuru twihereyeho
basigaye batumira abantu bagahuza amamikoro nk'atanatu ariko ngiye ntabwo muhire ni umuntu twababaranye pe cha muhire cyane ukora ikiganiro akamoto nakitegera nawe akakitegera tugahurira tugaba abantu banyine hari abanyamakuru bakoze ibintu byitwa utuzu ariko bamwe kakazu kamwe kamenetse kasenyutse kasenyutse we kasenyutse bate gusubirana umwe abati buryo none ubu ntabwo nzonyera guceceka undati nange uzaje uvuga nange mvuge undati nayo avuga sumbishye abantu bose bafunguye cyane tugiye kubura abatumirwa batatoje yabaye umunyamakora ku mwana itanga nange zanareka subira muri mekanike ugiye kwikorera pastor noza korote yigize ngo ni umunyamakuru umusesenguzi agakayi ushaka atari no gusoma no kwandika agakayi n'akabike karaho ngo nibazi no gusoma bamwe ni ukuri n'icyongereza so bace mu kiganiro cyaho ntitwavuzeho abantu ba mbere wari wumva ari n'icyongereza avuga ariko agenda ku kantu yumvise hari kakagendera hariho nabonye ufite telefone ye ivuga mu kinyarwanda muri mesaje yanditsemo ngo ubutumwa bugufi muri setting aho bahita ngo ukira setting se ni nkoranya niki imbuga nkoranyambaga oya telefone nyine ubwo niba uzi neza ko tuyikoresha mu cyongereza barabandi bayifite nk'uko Facebook iba mu kinyarwanda mu gifaransa mu gishakiro bw'ifoto yawe mu kinyarwanda urumva nuko bameze umwirondoro ariko bakaza imbere y'abantu bakigira abantu batanje ngo nsubiza ubwo ni reply ngo nsubiza umva ngo bwo muhire ngiye kunyenye gukora akazi nta muntu wantumye nguhereza kuzajya urumva njya ahantu bakora ibiganiro hamwe na hamwe ariko baranantinya niyo mpamvu nsanga biteretse konyage guhita uyivana ukizamura mbita ifoto nze nkwenyuko fata ngo ubuhe nze nkwenyuko urumva hari n'abajya usanga mu tubari biteretse ngo babaye ngo abazungu asigaho nka jiribisi ariko ntibigirira n'impuhwe urumva basi ngo ajya ayinywere iwa iwe mu nzu ku karubanda akabi naho kajya kandi icyo uzaba cyo muragendana reka nkubwire abantu urumva shaka kameramani ariko ntabwo ariyo ni ngewe ugomba urimo kwijajinga ni ngewe ugomba dukomeza nta kibazo byo mutumva hano ukazumva kwa mwirage ni ngewe ugomba kugira ngo tuba tuze kuvuga ibyiba ibifite akamaro tube ducecetse oya ducecetse batuniga eh muri komate mwakoze subscribe like share na comment mugiye vuba vuba se cyangwa mubireke ntabyo bazi ariko hari abantu batuye ngo cyashyaka ngo kirakiga bo kivuga amagambo menshi nyoko ngo kimeze nk'ikigore ntabwo umugore ngo kiravuga ndavuga ntunzwe n'umuntu mfite ingunguru 180 z'amagambo iki ingunguru 180 z'amagambo ngiye uzisubiramo inshuro eshatu mugiye kameramani agiye guhuza neza ubwo atari mazi macafu nta kibazo mfite ingunguru 180 z'amagambo nta n'agace karanava ubwo atari mazi macafu nta kibazo mfite amagambo menshi mfite amagambo mvuga iwanjye bakarya fatuma sha hako wazanumiye nkaza nkirira umuceri wawe ubundi ni ukuza ukarya umuceri urimo inyama urumva zumutse ku ruhande hari inyama ziri mu bitunguru ku rundi ruhande hari inyama ziri mu isosi ku rundi ruhande ibyo bintu bishyire mu bikorwa ariko nzagutumira abakameramani tuzajya dutera kamera turanabatumiye tuzarya live abakameramani nabo bazaza utazamagara ba bandi mbabarira barameze nka twa dusimba rumva two mu cyaro tujya dugashwe hari akagore kaba kari imbere akagabo kari inyuma yewe ntabwo ni abakameramani nabo bazahura ku giti cyabo aba ni abasirimu bazahura aba ni abasirimu ntabwo ari abandi bazamukira muri santeri yakonye bakamanuka ariko biri mu biganiro hari abasirimu bakora ibiganiro reka turiho tuzabahanyira kuri uriya mwana ni ukuri tuzababwira baze nyuma twereke igiciro cyacu kivuye pasita korode ku butekamutwe ese keri reka ubutekamutwe babiri duka urabajyane reka ubutekamutwe hariya iki nawe yego dukomeze ni benshi yego abagabo b'imitwe mu idini niyo mpamvu umukuru w'igihugu yavuze ati nawe ufite uruhara dukomereze uruhara iyi ni burandi ni uruhara rwa data na mama ruranararagera n'urwo ruracyari na rushyashya shyiramo akagofero izuba ritakwica oya ndeka ngire na gutya aho se kuri n'umusaza ko ufite n'umwana ufite umunota twibuke n'abana wowe ufite umunota twibuke jay poli na iva buravani iya bibihe
twabimenyaga bitarashira twari kumenya fata mikoro ndacyariho ndahumeka ahejwe kuva kera ariko byakomeje imfuruka nanteye agahinda ariko turiho tafira hari babonye ejo ni kandi Kigali ngwerega nubwo bizi k'iby'urukundo runda mu magana yose yabeza bose ntawakundutira nyaminga urabahiga abafana batuma kuri subscribe mwakanze no hirya gato mwajyahe twikomereze muri urugendo ndimo rwo kubaka izina ira ku mihanda buri wese avuga peace ariko man kora neza ukiriho ureke guteka umutwe mu nsengero ureke kuvuga indi mutana abashe no gusobanura ubundi mwazikuye rurimi n'urwahe abagabo bakigira abagore b'abapasite ariko korode bundi kuba mufite abagore banyu bafata umwe kubagira inama ariko muri biranze ngo kubwa indi yatunaniye tukora iki iriya ninda nuwanze kwibaraza mu nsengero gateka akubona muhire abana rakuruzaye babagenda ariko usigaye n'umuntu mu muhanda gatatu muhire kufite ibibazo byinshi babaye iki naba twa muntu wese atikwicana gutya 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 gusuko yimyoje buje ngo uvuje amagambo ngo warenga 30 ngurabona ngo gutya gutya n'ese ubazaze nka gusenge n'ese usenge atahagana waye tugiye no kugira hepfo urumva ari ndi muntu uri inyuma yaba wundi kuba ngazaza gusengere ndaka kugenda gato kwati wa mugabo uze ka kakanya imana ari kivuze akakanya masaha nayo nago nta muntu umwaho yakakuba kaza gusenge uzi bibo muri bagwe dresse uzagira gusengera ubwo ngo n'abantu baba bari kumwe akajyanayo amafaranga bakajya kama gutanga ibituro uzi gutanga uzi ko n'umuntu utanga amaturi we irumva batabariye n'ubinyibutse dore basigaye batura gatanu narabibonye ndumira narabibonye ngo icyacumi hari nabo babona ko yafite benshi akavuga ngo yazane shema twakuri uwo mupasiteri se twaza tuvuga uriya yongwe ngo yazane niyo mpamvu nkunda uriya mupasiteri mutabazi na momo dore bazanditse ku ntebe byose ntabwo wabibonye ibaze mu rusengero oya no mu kiliziya hano hariho momo kode hano hari kode ya momo wabyibushye hano hari kode ya momo ahangaha mu rusengero hari kode ya momo nanjye kode yanjye nzayishyiraho ujyamo nanjye nzayishyiraho wowe ntayo ugira we kode uyifite mu mutwe cecekaho yego ariko ibi bintu mw'abanyamakuru mwereke kuza abatekamutwe bajya ku macyenda bakiyitirira abakozi b'imana ari abatekamutwe ngo baratwika ajya bazitwika umunyarwanda hari igihe uzasama wasandaye usanga mu kabari ifoto duhurirazi ifoto abenshi rero mwumvise ko bajya no gukora ibiganiro banasinze ibibazo kugira ngo zirandi maze kuzivuga neza kandi ku munyamakuru arimo aramwongoza akamwongoza ese ubundi matire wavuye muri filime akamuha akazi kuri cano sasigara umunyamakuru ese si byo ntacyo namukoreye ubundi yaravuze ati sindi umunyamakuru turi umusesenguzi ese wari uzi ko iriya cano ari umukozi ndimbati ndabizi niyo kwanuza w'ubunuza yayikozeho niyo yandi navanye aho ijambo ryitwa ngo twaze gusenya inkuta zanze gusenyuka nari ntitoromba amatafari akubita twanyagurika ngo parara nimba mubeshya niyo yandi twakoraga na bamujyana ariko nawe cyane urazigurisha ariko cyane yanjye narabagaburiye benshi ni ukuri kw'imana ukuri pe bamwe narabagaburiye abandi nabaze mu kazi babaho neza abandi banyuzwe n'ubuzima yego naguteje imbere narakuzamuye sabusikwebo ako mani shimira umugabo witwa bigi mani shara mani bro n'ibindi byagenze bite ariko bigi mani maci risipegiti mani bigi mani bigi mani ndetse na kameramani wawe joshua mani bigi mani buriya ni umwana mwiza atansiyo ntacyo amusaba pe ariko niba wamuha ati warupetiwe nubwo unakuruta ariko kuraje mu kazi bigi mani uziko mu bukwe bwanjye yanshyize kuri canoye baranyirukanye urumva baranyirukanye bigimana akambwira ati ngwino wicare kuri ino cano imana izagufasha ubona akazi mpita mbona umugira neza uri seriye umuntu utubangamye n'abaretse uretse gato turaje urumva kwa bigimana mpita mbona umugira neza aravatisha mu gikorwa cyawe mwemere miliyoni eshanu yagize ate mu gikorwa cyawe mu kiganiro kwa bigimana urumva baranyirukanye nta cano ngira
Ni mukigano mu buryo ngiye gukora ubukwe n'ibiki n'ibiki. Umuntu yakinomero Big Man. Big Man azima para abanyamakuru, abanyamakuru bakinomero ngo nazo mfite nako kandi twirirwana. Abarazima umuntu turaganira Imana mu mahoro n'imigisha hari hose. Yaguhaye miliyoni 5 ku giko cyanjye. Yala. Imana igiba ibyo mutanga n'ibyo mwaki. Yaze nko mu rukuru. Imana igiba umuntu ukugeza amafaranga urya atakuzi ntacya kwifuza. Ariko ari abakiri imitima. Muzo zamuvumba ariko ni igitsina gore abagore mwubahwe. Ubaza umugore ukora ayo mafaranga. Atawuzi ikindi kintu yakoresha. Atanzi ntanamuzi. Ariko mufite aho uri hose cyane uyangira ukurikira uri hose. Nago namumenye cyangwa aramumenye. Ndamuzi cyo tunagane buturi inshuti magane inshuti y'umuryango ariko barakoze. Barakoze pe. Warakoze aho uri hose Imana izaguha ijuru ryo ku isi niryo ku munsi imperuka. Amen. Big Man irahari hose Imana igora mu bishya. Nuzabe twatunye amakuru tw'ishyamba, nuzabe nukayinatumira n'udutekamo kuri cyano ngo tuze duteke mutwe urumva. Ko naba pasteri abandi ngo ni ba profete abandi ngo byatage ko abantu bava ngo anwe amaraso pasatogene. Sari Madrid kora munyamakuru wawe uri tuzasha kuvuga yamushye kuri cyane baravuga baramwoshya basigaye banoshya cyano mumenye ibyo muvuga babatamu ndabaraje kwe umugore pastor Togene nawe Imana mumwakire mubaye kandi zamuhijuru yamaze kurigeramo ngo turakunda ngo giye kumugira umugore ako nagatwiko k'abanyamakuru. Ariko bafana bari muzanyemere munyamuri ku matere muza munyemere mbakubite pra munyamuri akari plaque ndimo ndacyo ziba kubita zo muri urebe zadanye mwandeba se mwandeba aho mukunda ibintu ubuntu bw'ubutiku bantu babatu bakunda abantu babambaye ubusa bakunda babambaye ubusa ngabamba ubusa ngira ngo basiba isi abura mukaga koresheje amene mereza ese amushakira iki nana mukunze ndashaka kuma pole ngicana ngo yakama mama ngo sister ashaka kwa amadorari 300 cyangwa 200 nyereka ifoto urubwo kwikinisha ibaze umuntu kubwira ibintu nk'ibyo we aba ni abantu bo hanze abakobwa bacu cyo mu mihanda sinavuze kuri Jackie bagasakuza kandi navugaga nibyo. Yago ni yambwa ati wa mwana va muri byo ngina wicare hano urya amafaranga ba diaspora urakabwirwa berekana izo ninyo za zirimo ubusa zo kuvuka gusa rero kwirwa umwe ibyo bwenge bikwayura umutwe rumva wicara hangaho bazagufasha ureka kwerekana gahinda nganga ngo bavandimwe banje icyakubwira ibyo bavandimwe bacu ibyo bagukorera fata umwanya ushaka amafaranga mu nzira nziza ngo bavandimwe umuvandimwe wa mbere umuturanye wa sinakubwi icara we ngagenda nango banga ba skyto ngo ba kamaro barakwica nyine icara umva abantu urugero batanga niboabanyabugogo abantu bajya hano muri Kanzigari bagiye mu bitaramo ngo bajye kuba abapaparazi bakavamo babahetse basinze abo nibo bajyake bega abapasiteri namwe muza kuri cyane bakabakoresha nk'ibikoresho ukajya kuri cyane ujya kubona ibintu bitanu cyangwa icumi cyangwa tarana ngusebye umuntu ugashiduka cya gisiga cy'urwarorero kitoboye inda umunyamakuru ameze atyo tuzabagaruka hano abanyamakuru cyase niba batumvishe umva reka nkubwire niba batumvishe mwamaze rumva njye none neza kiye babawe none urebe uziko ariko nuko Olivier nuko nabyibagiwe uziko numvise umupasiteri abwira undi ngaragakomba ngo mu kibuno cya nyina rumva ngo hari ibintu ngo byafashemo ari umupasiteri mbese birashoboka ngo ni umufana ngo nzakwica ngo urya uryanye ngo urya urime yari umupasiteri no ku kiganiro cyanjye biriho no ku macano agiye atandukanye biriho ari pasiteri abwira undi ubundi kaba bwizwe mwabana mudukurikira bana ba pasteur mwirirwa mumva ku butiko n'ubutiko ku macano ntagara ba pasteur ku bwinda yatunaniye dukoresha umuntu dufite ndagusengera nkuko bara navuze ngo
Karamana. Ndakumva papa. Umva. Haramaze kirimo mu bugingo mu. Oh ho. Akabatera nsengeye. Kesa tayamana. Onore yimye mu gusenya mu America. Shamuhere yansengeye. Yabuze umuntu gusengera online we. Ni muhere yansengeye. Agatatu muhe. Atudorari hano 200. Urumva? Akira urumva ugura amazi. Urumva? Tukomeza nsengera uruko rwanyu mfite ibibazo. Oh Yesu. Harabaganga bukuri. Yes, arakiza koko. Imana mukiniraho. Ahubwo Imana nigira akara. Izabakoraho. Imana nigira akara. Yaba yari umuntu ushaka. Yaba Imana ari umuntu. Yavugira mu mafi. Ntabwo turabere. Muhi njye mbaje ngo inenge yawe niyihe defeniye nayikubwira pe. Njye mba niyizi. Niko kuri kumunzwe n'umunwa wanjye. Abantu benshi baranyanga muhuri na nabimenye. Saka yambaye inkweto ya vini. Kandi ni shyashya. Yayikuye. Urumva ko nababa. Ariko wayiguriye. Ariko wareba inyuma ugasanga yambaye kinyusi. Ajibishi? Eh. Saka mbe ngo vera kenza kwesaka. Farumu diaspora mu mene. Ubuze ja gusanga ngwe na yano yesha. Shimire n'umudiaspora wanguriye cana ho rose mara gumugisha. Ni wumva se sha. Bambanye gukuba ikoresho cy'abantu. Bamwe barananiwe cyane bo barazigurishije. Abandi barimo barakora bikanga bangira ishyari. Kandi munyirukara mu buryo butazwi. Muzika abana banjye batazarya batazabaho. Muzika isaka agiye kwangara. Saka akazi dukora gusa n'imodoka turazikanika. Ntabyo bazi. Unyirukana mara icyumweru mbona indi samenye cyane nazizengurutse. Muyi cyane narazizengurutse. Ntacyo utakozeho. Muyi nazengurutse cyane. Uri umucane ariko nshimire mugabo Austin ndetse n'umugore we nubwo namwe mwaje kunjugunya amatwita yose akabaho ayabayobozi yose n'ibyamamare isiyaka naravuze ati ngiye guhunga igihugu cyanjye nakoze iki koko nageze hano ngira ubwoba sinabikubwiye nageze hano ngira ubwoba baranyishe ndahungira ngira ubwoba najya ndya amasinsinzi nawe mushinga wo kumushinga warewe mu rugo nago nabo bashaga yego Kavuga barashinga wakunaniye. Uramushinga kutajyunanirana. Nari mfite umushinga wo kwagura mana ibidukikije. Eh. Urumva? Birangira bi. Ahantu hari abantu b'urumogi najya mbatanga. Abantu urumva babajura. Najya mbatanga. Urumva? Nkabwira abasore ati muvanemo ko mu mufuka mukorera akazi neza. Eh. Gira ubwoba ati siyaka manager. Ni siyaka manager ngo yitire ngo ni ngo isaka ngo ni nyiri ngo ni manager usangwa star kandi abafana bararenye seke eh ibaho eh eke eh ibaho umugabo cyane ugura amayinite umunyamakuru kuri radio disove kuri stride abaratwitinze umukaritas bantu hano rweza amenyo haruguru byangira kuri moto yigera gutya abaratwitinze Magara nyina umva magara nyina umunyamakuru nabo yanditse aba yanditse ku rugi rwinjira kuri radio Uyu muntu niwe me kugaruka hano uravuga ndapfuye. Abakuzimiriza. Aba bose baratangira bagitivura mama ati mwana wacu wabaye iki koko. Byagenze ndavuga naga ni ngiye mu kabyara. Najye kwisangura mati. Akanyabugabo kawe karagwa. Akanyabugabo kawe karagwa. Kari kajyaguruka se shamba. Utabivuga kakongera. Kari kajyaguruka se shamba. Nabwiye ngiri sana muhamuge mbabari. Tumara babara. Abafana bani bonye sisi aka manager. Akomana we niyo barinyise manje sangoste bumbaga isyaka burembe burembe bagize ubwo abagize umujinya depression iraje tegera muri America ati isyaka mwiruka TikTok nubwo ari kuri radio abasilamu yiwacu ari kugerageza pe kuri radio adanje bije gusa ko yari umwana arimo gugutitiza oba we pe iyo uzi isyaka muremba nago ni muremba nitwa amazina bi rende se isyaka manacho reka nge ndivuke ariyo data yanyise ni isyaka riri navuze ariko eke eh barere muri mobile money yawe ja muri google wandika bisaka manager y'amateka wowe undwanye se ndukuzi muri google ya na muri google wandika ama jihad yo kumubona ja muri google wandika mu buriano yo kumubona ujya muri zona nzererezo zose ziri kwa zitekera mutwa abantu ziza kuri ngo mwavuze tuzi kuvuga muri mama yambaye imifata mu kana sha nanjye ryo fite Baze niba ndi bavuga bakazana ikintu cy'umweru wo kabu kivuga none n'ikize. Aba ufite ikintu cyane nkase. Iyo vuze gukina ndababa mitanye bakishimi yange giye Porsche. Yego. Nenzi kugiye kwibuka cyakintu cyakintu cy'umweru. Ikiye? Ikintu cy'umweru. Eh!
gifite santimetero 500 Shamuri wakinguriye. Oya. Ariko nyuma ya kamera kinguriye. Oya. Nyuma ya kamera kinguriye. Uzi icyo kintu? Yenda umusilamu mbabarira. Ramwe cya kindi. Nago nyivuze nzagiye. Cyafata kuba butarya. Oya. Cyakine banwa. Ndavuga amazi. Nyange urakoze cyane. Maziwa. Ugamaziwa. Amata y'inyange. Amata mililitiro 500 Wallahi. Kabido nubyo. Hari niye. Nibaza kuba nsagutya. Nsagutya ninywa amata. Ufite ni toto. Ndamuka ngiza uziko ino chano yaba ariyo ya mbere navanye mu ruha. Ufite ni toto. Uziko ni toto. Mombe Fatuma kanje kumureba. Ego. Nazamuhanga. Ikiganiro kirarangiye mwakoze kudukurikira. Mujye muri commentaire mwandike ibyo mushaka mukore subscribe. Isaka garuka kwa muhere cyangwa ntagaruke. Yego. Aze naze. Dukomeze ni dukomeze. Hari yezu twicara na twese turi ibinyange. Ako muhire. Muhire reka nkubwize kuri impamvu yatse kugira kugaragara kuri cyano. Urumva reka mbivuge muhire. Umushahara mu byati Sheri, stop. Uri intare y'ingamo nandi ni intare y'ingore. Batazakunjyana bwo. Zaza ndi ikinyange hubura. Njyewe narafashwe. Bese gufite fashwe. Hari wibajije kumeta ngo ko nacyambara impeta. Impeta yanjye ntabwo ikinywe kwa kurya neza najye kongeresha. Yego. Eh hano hari umuntu wa Nigeria. Mm. Kugira ngo nunye ngaruke ishishagerana. Isi yangaho bayi. Imani barinde. Twese hamwe.